Rero tumaze kumva ubwami icyo ari cyo. Amen. Tumaze kumva ko amategeko hamwe n'abahanuzi byabayeho kugeza kuri Yohana Umubatiza. Bivuga ngo ntushakishe inkuru z'ubwami mu isano rya kera. Amen. Ahubwo isano rya kera ryateguraga ubwo bwami. Amen. Uko Yesu amateko niwe yamenyekanishaga n'abahanuzi niwe bahanuye. Ibyo bigaragara hehe? Cyagiye kuri wa musozi Tabor, amo yafashe Petero, Yohana na Yakobo akabazamura kuri wa musozi, sibyo? Hanyuma agatangira guhinduka ishusho y'ikamera, akarabagirana kurusha izuba. None bahita babona muri ubwo bwiza aje abagabo babiri, umwe iburyo undi ibumoso. Ibitubwira ngo yari Mose na Eliya, ngo batangira kuvugana nawe iby'urugendo rwe yendaga gukora ajye azamuka Yerusalemu kugira ngo aze kwitanga nk'igitambo. Rero baravuga rero iby'urupfu rwe. Amen. Mose niwe ahagarariye amategeko, hanyuma Eliya ahagarariye abantu zibo bose. Ngo bose bavuga kuri Yesu n'ingoma ye. Manishimwe. Alleluya. Twabonye ko ubwami bw'Imana nibwo mutima w'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Ayibise. Nuvanamo inkuru z'ubwami mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo, ubufite karakase y'imodoka idafite injini, idafite moteri. Yagenda se? Niko bimeze. Ubwo ngo abakristo benshi bafite iki? Bafite housing. Ntibafite injini. Housing isa ariyo batwara. Fata ziriya modoka zirariya uzivanemo moteri. Bagire ati rero bavandimwe mutahe. Barademarasa gute? Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo iyo uvanyemo, amen, inkuru z'ubwami ni nk'imodoka itagifite moteri. Nibo ngo rero bafite ubutumwa butuzuye. Niyo mpamvu nta mpinduka ziba mu buzima bwabo. Kuko ntabwo uzigera wizera icyo utazi. Kubera ko kwizera kuva kukumva, kumva ijambo rya Kristo. Ukwiye kwigishwa rero iby'ubwami bw'Imana. Imana ishimwe. Kubera yuko ntabwo turajya mu ijuru. Umwami ntabwo yashimye ko dukizwa tugahita dupfa. Nk'umwe muri bariya bambuzi yo ku musaraba, bariya bagome. Uriya we yarakijijwe ahita ajya mu ijuru. Ko yahise bamwica. Umwe avuze ngo uranyibuka. Twe tuzi iyo twakoze, ariko uyu ni umukiranutsi. Sibyo? Twebwe rero ntabwo yashimye ko dukizwa tugahita dupfa. Nimba yaratumentenye mu buzima, nimba ashatse ko dukizwa tukaguma turiho, nuko dukwiye kumenya impamvu yatugumishije hano. Nuhuya ngo tube abahamya ubwo bwami. Abantu bakubone mu ubwo bwami. Ariko birasaba rero ibyo turi burebe rero muri iki cyumweru cyose. Niyo tuza kwinjira rero mu kumenya rero ego. Kumenya iriya metafor kegeranyo cy'ikizu. Imana ishimwe. Ezaho murabyumva? Amen. Tuzareba uko uwo mwami atandukanye n'abandi bami bo mu isi. Bakora ubwami bw'ibutandukanye n'ubundi bwami. Mukomeze mwibuke, Imana ivuze ubwami muri Bibiliya ibuvuga mu nzego ebyiri. Ari ubwami bwo mu ijuru bw'iteka ryo yose. Niho tugenda iyo tumaze kuva mu mubiri. Ari n'ubwami bw'Imana mu mateka y'abantu. Le royaume dans le temps et dans l'espace. Ubwo ni ubwami bw'Imana mu mateka y'abantu. Umwami ni umwe, ubwami ni bumwe, ariko Imana yashimye kubishura muri dimension ebyiri.
kibazo rero dufite abakristo benshi ku isi bazi rwa rwego rwo mu ijuru. Niyo mpamvu n'abafarisayo uko bari bafite ubutumwa bw'idini, amen, dini rya Mose niko baryitaga, bari bazi ubwami bw'Imana mu rwego rwo mu ijuru ngo buzaza ryari. Mu buryo Yesu yaje guhishura ubwami muri dimension terrestre, ubwami mu rwego bw'isi, ubwami bw'Imana muri isi, ibyo byarabasize abafarisayo. Kuko ntago byari muri notion, kuko ni bishasha. Bo bari muri Mose n'abahanu n'abahanuzi, nabyo ntibabisobanukiwe neza. None aje kubabwira ubundi ubwami mu rwego rw'ubwami isi emetna, right now, right here, aka kanya, aha nyine. Ibyo ni yari notion shasha, yari bisha bishasha, ni revelation yarazanye. Duga rero abantu benshi rero nubwo bari mu matoro bitwa abakristo baracyafite imitekerereze y'ikifarisayo, uvuge muti baracyafite imitekerereze y'ikifarisayo kubera kutigishwa, kuko ntabwo ushobora kugeza abantu aho utaragera. Ntabwo umuntu akira urubanza abayobozi b'amatorero nabo batanga ibyo bafite. Amen, haleluya. Nimba uzi Yesu ukiza indwara gusa ugashinga itorero, uzajya ubwira abantu Yesu ukiza indwara, nta bindi uzababwira. Yesu ahindura imibereho, nta bindi uzavuga, kuko uzi Yesu ukiza indwara. Ya verafa umuntu atanga ibyo afite. Mwimpumyi niyobora izindi mpumyi, ntabwo ari yonyine izagwa mu mwobo bombi. Amen, haleluya. Tel maître, tel disciple, like father, like son. Amen, haleluya. Umwigishwa azamera nk'umwigisha. Niwigishwa n'umuntu azaguha ibyo afite. Nimba afite ubutumwa bwiza bukujyana mu ijuru, nibaza bwazaguha agataho muri iyi si, kuko ntabwo urajya mu ijuru wirwarize. Yesi buri urabyumva. Amen, ubutumwa wizera nibwo bukubera bwo. Nimba wizera ubutumwa buzakujyana mu ijuru gusa, sibyo, uzajya ukubitika muri iyi si, ariko uzarukira hehe? Mu ijuru. Nibyo mushaka? Satani ati kure hano ngo nta kibazo komeza, ngo ariko nzagukira ningera mu ijuru. Benshi rero ko bameze, amen, bagacurika n'ibyo arisubye byera, ngo yaravuze ngo niba gukubita kuri uyu musaya utege undi. None Satani nagwara gusa ndaguhaye naha. Ega mwebwe mumenye ibyo Imana irubakamo, mushobora gutungisha benshi kumenya ubwami bw'Imana. Amen, bakava mu ntambara z'amadini n'amatorero. Ega no kuba mu ntambara z'amadini n'amatorero no kutamenya. Amen, haleluya. Uko Yesu ntabwo yaje kubaka idini, Yesu ntabwo yaje kubaka idini risimbura rya Mose, ariko twe tugumye twubaka amadini ya gikristo, amatorero, amatorero atari itorero rivugwa muri Bibiliya. Umwese akubaka itorero akayobora abantu muri doktrine mu mutwe we. Yesu ntabwo yaje kuzana idini, Yesu yazanye ubwami. Akindi Yesu yazanye ubwami, akindi, amen, yazanye ubwami, haleluya, amen. Yesu yazanye ubwami kugira ngo tube abana imitekereze ubwami, imigenzereze ubwami. Tuziga rero ibyo bintu bikurikira, amen. Ubu turiho turiga icyo bita kingdom concept, iyo turiga ki ubwami ni niki bwami mu ijuru. Amen, haleluya. Hanyuma tuziga kingdom mindset, ibitekerezo by'ubwami bw'Imana. Hanyuma tuziga kingdom behavior cyangwa kingdom character, ukuntu abana b'Imana bakwiye kwitwara muri isi. Hanyuma tuziga kingdom lifestyle, uko ubuzima bwawe bukwiye kuba bugaragaza ubwami bw'Imana.
hanyuma tuziga kingdom authority, imbaraga z'ubwami bw'Imana. Abakorinto wambere 4:20, ubwami bw'Imana si amagambo bla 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 bla, ubwami bw'Imana ni imbaraga, kingdom authority. Hey, tufite byinshi tuziga. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya, amen, haleluya. Hanyuma murebe ngo murahinduka comme des papillons, ils sortent des chrysalides. Hinduka, alléluia. Mwarabonye ikinyugunyugwa aho kiva, iyo kimaze kusohoka nize unana amabara yacyo igira gutya, ariko reba aho cyavuye, hari yashimishije. Ekada niko bizagenda rero, amen. Nibyo bita metamorphose, muzaza kuba metamorphose. Imana ishimwe. Babashakishe muri wa muntu wa mbere bababure. Haleluya. Uko imitekerereze iraza kuba mishya. Haleluya. Uko witekerezaga wowe, uko watekerezaga abandi, uko watekerezaga umugabo wawe, uko watekerezaga umugore wawe, uko watekerezaga abana bawe, uko watekereza iduka ryawe, uko watekereza za nka zawe za kijyambere n'iz'ikinyarwanda, yose birahinduka. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Ubu ni bwo bwami bw'Imana. Twarasomye muri Matayo 5:20, murabyibuka. Na Luka 17:21, urabyuka. Matayo 5:20, barasomye. Kandi ndababwira yuko gukiranuka kwanyu nikutaruta uko abanditsi n'uko abafarisayo, mutazinjira mu bwami bwo mu ijuru. Amen. Mu bwami bwo mu ijuru ni wa bwami twavuze, dimension ya mbere ni ubwami buhoraho. Amen. Bo ntabwo buri dans le temps et dans l'espace. Hanyuma Luka 17:21 narimaze kubavuga, tuwasome. Abafarisayo baramubaza bati, ubwami bw'Imana buzaza ryari? Arabasubiza ati, ubwami bw'Imana ntibuzaza ku mugaragaro, kandi ntibazavuga bati dore ngubu, cyangwa bati ngubuye, kuko ubwami bw'Imana buri hagati muri mwe. Amen. Hano bavuze ubwami bw'Imana. Ubwami bw'Imana buri hagati muri twebwe ni rwa rwego rwa kabiri mushatse mwabwita umuganura wa bwa bwami bwo mu ijuru. Umuganura witwa ubwami bw'Imana mu mateka y'abantu. Ni umuganura. Amen. Mbere yuko twebwe tuza kwivuga muri ubwo bwami ibyacu, ukuntu dushobora kubwinjiramo, ubanze tuvuge uwo mwami n'ubwami bwe. Wavuze ko kugira ngo imiyoborere runaka yitwe ubwami, nuko habariho umwami. Rero Yesu yitwa umwami w'abami. Amen. Nibyo tusoma mu byahishe Yohana igice cya mbere. Yohana igice cya mbere. Amen. Mungu gatanu. Yitwa umwami w'abami no mu byashuwe 19. No kuri Yesu Kristo ari we mugabo wo guhamya, ukiranuka, n'imfura yo kuzuka, utwara abami bo mu isi, udukunda kandi watwejeshejeho ibyaha byacu amaraso ye. Amen. Amen. Utwara abami bo mu isi, umva ku bwami bwe buri hejuru ubwami bwose. Amen. Na 19:16 bya Yohana. Kandi ku mwenda we no ku kibero cye afite izina ryanditsweho ngo umwami w'abami n'umutware utwara abatware. Amen. Amen. Murumva ubwo bwami nyirabwo n'umwami w'abami, umutware w'abatware. Amen. Noneho arangwa n'iki? Yesaya 11. Imitekere ye imeze gute tugeranije n'imitekere y'abandi bami bo mu isi? Yesaya 11. Haleluya. Baravuga ibimuranga uwo mwami udasanzwe. Umurongo wa mbere tugeze ku murongo wa 5. Umva ibiranga uwo mwami. Mu gitsina cya Yesayi hazakomokamo agashami, mu mizi ye hazumbura ishami ryera imbuto. Umwuka w'Iteka azaba kuri we. Naho abandi bami nta mwuka w'Iteka ubariho. Niyo mpamvu
abaturage b'ubwami benshi muri bo bagira ibibazo. Umwuka w'ubwenge. Umwuka w'ubwenge. Nuvuga ngo uwo mwami yuzuye umwuka w'ubwenge. Ubuhanga. Yuzuye umwuka w'ubuhanga. Umwuka wo kujya inama. Umwuka wo kujya inama. N'uw'imbaraga. N'uw'imbaraga. Umwuka wo kumenya Uwiteka. Umwuka wo kumenya Uwiteka. N'ukumwubaha. Ntabwo arya inama n'abantu, we ni umujyanama mu byumve neza. Umwuka wo kumenya Uwiteka, umwuka wo kumenya Uwiteka n'ukumwubaha. Azanizizwa no kubaha Uwiteka, ntaca imanza z'ibyo yeretswe gusa. Abandi bami bo ku isi ntabwo bubaha Uwiteka. Kandi ntazumva urwumwe. Kubera ko we azi byose. Ni umwami uzi ibyo byose. Ahubwo azacira abakene imanza zitabera. N'abagwaneza bo mu isi azabategekesha ukuri. Umva, azategekesha ukuri. Kandi si azayikubitisha inkoni yo mu kanwa ke, n'abanyabyaha azabicisha umwuka unyura mu minwa ye. Gukiranuka kuzaba umushumi akenyeza, kandi umurava uzaba umushumi wo mu rukenyerero rwe. Amen. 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 Mwe uraye ukicya biravuga ngo son sceptre est un sceptre de quitter. Ngo inkoni ye, amen, ni inkoni koma le quitter. Tuvuga mu kinyarwanda ko bivuga. Mwumvise ibira ngo umwami. None wowe hari undi mwami wakwifuza atari uyu? Mwumvise ibimuranga? None si wundi washaka nindi? Uyu ni wo mwami ubwo bwami, azi byose. Narinda kujya kubaza umuntu iby'undi. Bivuga ngo rero abantu bose bo mu bwami bwe azi ibyo bakeneye bataranamusaba, bataranamubwira. Nakene ujya kumuganyira kuko ababizi byose. Imana ishimwe. Ntabwo ujya kuvuga ngo kandi akandenganyije byose ababizi. Yeshu Abaheburayo igice cya mbere aratubwira hano 8. Ninguruze. Ariko iby'umwana wayo byo yarabyeruye iti, intebe yawe Mana ni iy'iteka ryose, inkoni y'ubugabe bwawe ni inkoni yo gukiranuka. Amen. Ah, muravugaga ni inkoni yo gukiranuka. Sceptre de quitter. Nuvuga ngo kuri iyo ngoma ye abantu ni ngombwa baguwe neza. Manishi. Uyu ni wo mwami rero w'ubwo bwami tuvuga. Urumva ko atandukanye n'abandi. Nta mwami wo ku isi azigera agira byose. Na Salomo nubwo Imana yamuhaye ubwenge ariko ntabwo yujuje byose. Na niyo mpamvu yaje kurangiza nabi. Amen. Ahubwo agasigira umurage mubi urubyaro rwe, ingoma ye igahita icikamo kabiri. Bakamusigira agapande gato kagizwe n'imiryango ibiri yonyine. Yuda na Benyamini. Manishimwe. Ubu rero ni wo mwami rero tuvuga. Ubwami rero bwe bugizwe, afite teritwari. Twavuze ko ubwami bwiyugira teritwari, wiyugira ubutaka. Umwami akwiye kugira aho yegize autorite ye. Amen. Ubwami rero bwa Kristo cyangwa ingoma ya Kristo, amen, ni ingoma iri exerce ubutware bwe, ntabwo bufite akarimbi. Kubera yuko aho ibyaremwe biva bikagera, aho bigarukira, aho hose nahe ntafite imbibe n'ubundi bwami kuko nta buhari. Amen. N'iriya galaxy iri kure nayo niyi. Ubundi bwami mu mateka y'abantu bwari bufite aho bugarukira, yaharenga bakarwana n'undi mwami. Ariko Yesu ubwami bwe ntaho bugarukira, nta mbibe afite n'uwo ari we wese.
arategeka mu isi igaragara, arategeka no mu isi y'umwuka. Imana ihabwe icyubahiro. Iyo ni territoire rero y'ubwami. Amen. Kingdom territory. Noneho abaturage nibandi bandi ari mwemwe twibwe abakijijwe dukurikije Yohana gice cya mbere were ku murongo wa nitadusome were ku murongo wa 10 weze kuri 12:3 turumva twege position dufite mu bwami yari mwisi ndetse niwe wayiremye nyamara abisi ntibamumenya yaje mu bye ariko abe ntibamwemera icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana abo ntibambyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo ahubwo babyawe n'Imana amen abo ni twebwe rero muri ubwo bwami turi bande abana bubwa bwami abisirayeli amen bitwaga abana b'ubwami Yesu aje mu kutamwakira bitesha gukomeza kwitwa abana b'ubwami mwari mubizi ibyo mwari muzi ko abisirayeli bitwaga abana b'ubwami Yesu yarababwiye iki avuga ati abana b'ubwami baraza kwakwa ubwo bwami ngo buzahabwa irindi shanga ryo rizera imbuto zabwo yari baravuga itorero Amen. Yo kubimenya. Amen. Ntabwo muzize ko Imana yigiye yabakura muri Egiputa. Yarababwiye iki? Ngo muzaba ubwami bw'abatambyi. Vous serez un royaume des sacrificateurs. Muzaba ubwami. Mwebwe abari mu bwami muzaba abatambyi. Yesu abita abana b'ubwami. Ariko ngo baraza kwakwa ubwo bwami. Imana ibuhe irindi shanga rizera imbuto zabwo ku ni kwituro ryavutse Imana ishimwe ariko turabizi ko batanzwe burundu Imana irangiza gahunda y'itorero izongere baga ibagarure muri privilege zabo muri position yabo muri statu yabo Imana ishimwe mwabyumvise ibyo uhere none wowe uri hano nimbarize Yesu Kristo utangire wumve ko uri umwana w'ubwami muri ubwo bwami muri ubwo bwami rero abasitwaye babwo citizens babwo amen harimo abana b'Imana amen haleluya harimo abera bose mu bihe byose akaba harimo nibirema by'umwuka yitwa bama amarayika aho bose n'abaturage b'ubwo bwami ariko twe tukaba abaturage b'ubwo bwami ariko na statu y'abana b'ubwami amarayika bakaba muri ubwo bwami na statu y'abakozi byandike gutyo Ibrayo 1:14 mbese abamarayika bose si imyuka ikorera itumwa gukora umurimo wo gufasha abazaragwa agakiza amen nubwo dukorera imana twitwa abana mu bwami ariko abamarayika n'abakozi ariko iyo position benshi ntago biratugora kuyisingira niyo mpamvu bitugora tugatabuje amasengesho yacu ntabwo ari abadata ukwiye rero kuvavanura amagambo abiri data buja uriya buja buvaneho uvuge data ubuja twarabuvuyemo Imana rurema irahambaye cyane mu buryo itabaso il est tellement grand tellement élevé qu'il ne peut pas devenir ton père he is my father he is your father he is our father manishimwe muri uwo mwanya yishimira cyane mu mwuka wera aravuga ati ndagushima data mwami w'ijuru n'isi kuko ibyo wabihishe abanyabwenge n'amahanga ukabimenyesha abana bato ni kuko data kuko ariko wabishatse
byose nabihawe na Data, kandi nta wuzi umwana uwo ari we keretse se, kandi nta wuzi se uwo ari we keretse umwana n'umwana ashatse kumumenyesha. Amen. Luka 10:21. Nicyo gitumye mbabwira yuko ubwami bw'Imana muzabunyagwa bugahabwa ishyanga ryera imbuto zabwo. Amen. Wayumvise? Amen. Ariko ngo byumve. Amen. Bire ku mungo 13 bire kuri 43 nibura mu byumve i context iri jambo. Mwumve undi mugani. Habayeho umuntu wari ufite urugo, atera uruzabibu, azitiraho uruzitiro, acukuramo urwina, yubakamo umunara, asigamo abahinzi, ajya mu kindi gihugu. Nuko igihe cyo gusarura cyenda kugera, atuma abagaragu be ku bahinzi ngo babahe imbuto ze. Maze abahinzi bafata abagaragu be, umwe baramukubita, undi baramwica, undi bamutera amabuye. Yongera gutuma abandi bagaragu baruta ba mbere nabo babagira batyo. Hanyuma abatumaho umwana wati basubaho umwana wanjye. Maze abahinzi babonye mwene shebuja baravugana bati uyu niwe mutware, ni mucyo tumwice ubutware bube ubwacu. Nuko baramufata bamwirukana mu ruzabibu baramwica. Mbese nyiri uruzabibu naza abo bahinzi azabagenza ate? Baramusubiza bati abo bagome azabarimbura bibi, maze uruzabibu arusigemo abandi bahinzi bazajya bamuha imbuto zarwo igihe cyazo. Yesu arababaza ati ntimwari mwasoma mu byanditswe ngo ibuye abubatse ibanze niryo ryahindutse irikomeza ifuruka? Ibyo byavuye ku Uwiteka kandi nibitangaza mu maso yacu. Nicyo gitumye mbabwira yuko ubwami bw'Imana muzabunyagwa bugahabwa ishyanga ryera imbuto zabwo. Amen. Haleluya. Uyu mugani, haleluya. Haleluya. Uravuga kubyerekeye Israheli. Amen. Ni nkuru z'ubwami bw'Imana. Wabivise? Ni inzu ya Israheli. Amen. Bivuga ngo Israheli Imana yitumyeho abahanuzi be benshi, kandi benshi barabica. Amen. Urabyumva? Iyi ni Israheli ivugwa hano. Hanyuma ngo nyiri uruzabibu abonye abagaragu be atuma batagaruka babica, ngo yohereza umwana we samuragwa ngo wenda we bazamutinya bazamubaha. Ngo nawe bageze bagira gute? Uwo ni nde? Ni Yesu. Wabivise? Ku bw'ibyo rero, le rejet du Messie, kuba baranze Yesu bakamwica, aravuga ngo ubwami bw'Imana muzabwakwa. Amen. Haleluya. Hanyuma buzahabwa irindi nirihe? Itorero. Gutyo ngo umwami yiteze ko ryera imbuto z'ubwami. Wabivise? Birumvikana? Ni yabwiye mu guteka kwa 2:7-6 bize kuri 9. Guteka kwa 2:7-9. Kuko uri ubwoko bwerejwe Uwiteka Imana yawe, kandi Uwiteka Imana yawe ikagutoraniriza mu mahanga yose yo mu isi kuba ubwoko yironkeye. Icyateye Uwiteka kubakunda akabatoranya si uko mwarutaga ayandi mahanga yose ubwinshi ndetse mwari bake hanyuma y'ayandi yose, ahubwo ni uko Uwiteka bakunda agashaka gusuhuza indahiro yarahiriye basekuruza banyu. Nicyo cyatumye Uwiteka abakuzayo amaboko menshi akabacungura mu nzu y'uburetwa mu butware bwa Farawo umwami wa Egiputa. Nuko none
menya yuko Uwiteka Imana yawe ari yo mana, ni Imana yo kwizerwa ikomeza gusohereza isezerano no kugirira ibamba bayikunda bakitondera amategeko yayo ikakeza kubuzukuruza babo bigihe igihumbi. Amen. Amen. Urumva? Nuvuga ngo mu moko yose mu isi yari yabaturanije, babe ishyanga rye ryera, hanyuma akabita aya magambo uko tuba turareba iby'ubwami kuva 19:6. Dore icyo umuhamagaro wa Isirayeli wari ugamije. No, niki kuva 19:6 ni umuhamagaro wa Isirayeli. Kandi muzambera ubwami bw'abatambyi n'ubwoko bwera, aba ariyo magambo ubwira Abisirayeli. Amen. Muzambera ubwami bw'abatambyi n'ubwoko ariko ubwami ni bwa bundi yavuze ngo muzabwakwa, iyo privilege muzayakwa ihabwe irindisha cyangwa rizaba rigizwe n'abanyamahanga n'abayuda bamwe na bamwe bizeye umwami Yesu Kristo. Ibyo murabyumva? Some Luka 13:22-23. Ajya mu midugudu n'ibirorero yigisha, ari mu nzira ajya i Yerusalemu, umuntu aramubaza ati, "Databuja, mbese abakizwa ni bake?" Nawe aramusubiza ati, "Mugire umwete wo kunyura mu irembo rifunganye. Ndababwira yuko benshi bazashaka kurinyuramo ntibabibashe. Nyir'inzu namara guhaguruka agakinga urugi, namwe mugatangira kurukomangaho muhagaze hanze muvuga muti, mwami dukingurire," azabasubiza ati, "Simbazi, sinzi naho muturutse." Nibwo muzavuga muti, "Kandi twaririraga imbere yawe, tukanywera imbere yawe, ndetse ukigishiriza mu nzira z'iwacu." Ariko azababwira ati, "Sinzi aho muturutse, nimwumve imbere mwahuze z'ibimwe." Aho niho bazaririra bakayikenyera amenyo, mubonye Aburahamu na Isaka na Yakobo n'abahanuzi bose bibereye mu bwami bw'Imana, namwe mukaba mujugunywe hanze. Hazava bava iburasirazuba n'iburengerazuba n'ikasikazi n'ikusi, bicare basangirire mu bwami bw'Imana. Kandi rero hariho ab'inyuma bamwe bazaba b'imbere, n'ab'imbere bamwe bazaba b'inyuma. Amen. Abo bazajugunywa banze ni bande? Abo bazajugunywa hanze arabwira bande? Musome Mateyo 8:11-12. Muraza kumva abaribo anavuge n'izina ryabo muri mu byereke by'ubwami. Ndababwira yuko benshi bazaturuka iburasirazuba n'iburengerazuba bakicarana na Aburahamu na Isaka na Yakobo mu bwami bwo mu ijuru. Ariko abana bo muri burya bwami, abana bo muri burya oyise bazirukanirwa mu mwijima hanze, ariho bazaririra bakayikenyera amenyo. Amen. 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 Abo ni ubwoko bwa Isirayeli bwanze umwami. Nuba mongo ubwami bari babugenewe, bari abana b'ubwo bwami, ariko mu kwanga Mesiya wabo, mu kwanga Kristo, noneho ubwami barabwatswe. Imana ibuhamagarira ayandi mahanga yose. Amen. No mu Isirayeli umwe ku giti bwite, atari Isirayeli nk'ishyanga, noneho bakinjira rero mu bwami, iyo rishya bagahita bahinduka ishyanga rishya rigaragaza ubwo bwami. Iyo wabyumvise? Amen. Uyu munsi rero abana b'ubwami ni bande? Nabo bose mu Bayuda n'abanyamahanga bakiriye umwami w'ubwo bwami. Mwana ishimwe. Ziyumvi kubimenya. Ni twebwe uyu munsi abana b'ubwami. Turabaturage mu bwami,
turabana ubwo bwami. Amen. Hanyuma akaba arimo n'ibiremwa by'umwuka rero ari bo bamara marayika. Abera mu bihe byose. Haleluya. Amen. Abo nibo baturage mu rugo bwami kandi akaba arimo n'abamarayika b'Imana. Ariko bo bafite statut y'abakozi mu rugo bwami. Reka tuvuge resources z'ubwo bwami. Kuko nta bwami butagira ekonomi. None umwami Yesu resources zirihe? Ubukungu bw'ubwami bwe burihe? Murayibona? Dore akeneye indogobe kugira ngo asoze ubuhanuzi bwa Zakariya. Mugize muva abwe ngo ndogobe uze. Yagiye gufata, atumye bajye gufata indogobe mu buryo bw'isi ifite banyirayo. Wigeze wumva ngo ninde washaka gutwara indogobe? Wigeze wabivuga ngo umwami arayishaka? Ari muyiziture muyijyane. Bivuga ngo iyo ndogobe yari niyo mu bwami bwe. Arashaka basangira pasika n'abigishwa be. Wigeze wumva avuga ati none birabaye ba Petero bari baraze mwami ko pasika igeze turasangira pasika ye? Ibari bwamenye ubwami. Amen. Ibibazo babazaga byerekana ko batari bamenya umwami n'ubwami bwe. Bari bagifite ubutumwa bwa Mose. Oyibise. N'abahanuzi. Ati mugende. Amen. Nimwinjira mu mugi maraza kubona umugabo yikoreye mu bindi. Umubwire ati twereke aho umwigisha asangirira pasika n'abigishwa. Oyibise. Hanyuma arabajyana. Iyo. Abereka aho bari gusangira pasika. Ndivuga ngo nyiriri ya nzu nubwo yariye ariko bisanzwe yari umwami. Igihe ashakiye afata ikintu cyose. Amen. Akayikora ibyo ashaka. Kabone nawe ucyitirirwa abantu. Iyo agishatse aragifata. Petero ngo barashaka imisoro. Kayizari. Ati baraza kudufata. Ntabwo turasora. Ibyo. Umusoro w'umubiri niko babitaga. Cyangwa w'umutwe. Ariya ibintu bavuga ngo nikori. Yesu aravuga ijambo rimwe ngo ese abakwiye gutanga umusoro, ese abana b'umwami, abana b'ubwami uwo musoro urabareba? Ariwe arabaza ati mu bisanzwe abana b'ubwami uwo musoro ntubareba. Bakwiye ngo nimubasitaze. Wewe Petero genda ujugunye indobano hariya, ifi ya mbere uri ufate uyasamike uvanemo, uza kubona amafaranga yo kwishyura umusoro. Ariya mafaranga nigeze kubaza kera nindi washize mu nda y'ifi. Nta n'umwe abizi. Yaramize se gute? Nuvuga ngo aho rero umwami ararakwereka ko n'amafaranga yo ku isi nayo nibyo muhimbira mwebwe, ko amafaranga si Imana yaremye. Nibyo muhimbira mwebwe byose n'ibyanjye. Urana kimumaremye. Ishatse amafaranga irayafata. Kayerekeza aho ishaka. Murabyo ishatse amafaranga irayafata ikayerekezaho abishaka. Ariko abantu ko batabizi bito turavuga bibaza ko ibyo batunze niyo bafiteho ubushobozi. Niyo bamenye ko aribo ari ibintu byose biri muri teritwari y'umwami. Iyi dimansiyo ntabwo abantu barayigeraho benshi. Ninde se yamenya umviriza muri hano? Ninde se yamenya muri mwebwe n'abandi bose ko amafaranga ari mu mufuka wa muri data ero? Ibyo ko ataraye wowe uzi ukora yawe? Ibyo. Ariko nuwinjira muri dimansiyo y'ubwami, niwinjira mu guhishura ubwami bwa Yesu, umenya ko ari wowe, ari biri mu mufuka wawe, nibye.
ashatse ko ava mu mfuka wawe akaza mu wanjye ntago wabihakana wabibuza arimuka akaza mu mfuka wanjye ntabwo ari maji azi uko abigenza imana yabwe icyubahiro ibi tujya tubibona kenshi nuko abantu batabimenya none se hano twahaguze gute ninde yari azi amafaranga azava none se abari bayafite kandi ntabwo ari umuntu umwe batanze bari abantu benshi cyane bamwe ntabwo nari mbaza ahubwo wabibise kandi babaga mu bice bitandukanye kure bataraziranye wabibise hanyuma umwami ari yateka ati are wowe aya mafaranga ohereza hariya nawe ohereza ntago bagiye inama mbabwiye ukuntu hano haguzwe ni miracle ikomeye urumva nuvuga ngo abantu bazi uko ibyo bafite ni ibyabo kuko ntago bazi ibindi ndababwira ariko umwami ubwami bwe territoire ye amen nababwiye ko ifata mu byaremwe byose ahatuwe na n'adatuwe kuko rero byose ari ibye abikoze icyo ashaka igihe ashaki niyo zaburi ya kabiri nta kindi tubwira zaburi ya kabiri we niyo ndakubwira hano ubyumve abantu baragenda bagahinda imishyitsi imbere y'amafaranga bakabira ibyuya mamo akababera imana akabahaka bakayimbataza mamo amen zaburi ya kabiri ni zaburi ifite ikivuga mu by'ubwami ni iki gitumye abanyamahanga bagira imidugararo n'amoko yatekereje iki iby'ubusa abantu bo mu isi biteguye kurwana kandi abatware bagiriye inama Uwiteka n'uwo yasize bati reka ducagagure ibyo batubohesheje tujugunye kure ingoyi batubohesheje ihora yicaye mu ijuru izabaseka umwami imana izabakuba ibyo niko bimeze ikintu cyose igihe yagikeneraga yaraki yaba inzu yaba indogobe yaba amafaranga n'ibindi byinshi ibi ni reality y'ubwami bwe komeza maze izabwirana umujinya ibatinyishe uburakari bwayo bwinshi iti ni njye wiyimikiye umwami wanjye kuri Siyoni turagenda buruburu ni inkuru ziki z'ubwami ngo nijye niyimikiye umwami wanjye si Siyoni uwo ni Yesu none se yakwima nta bwami reka tubwire ubu bwami buvayo bukagera mwumveho kuri Siyoni umusozi wanjye wera ndavuga rya tegeko Uwiteka yarambwiye ati uri umwana wanjye uyu munsi ndakubyaye saba nzaguha amahanga ngo abe umwandu wawe ngo uri umwandu wa Kristo bivuga nimba uri umwana w'ubwami ku mpamvu zitandukanye ukaba wajya mu Bushinwa yaba kwiga yaba kurangura yababwira gute ayo ku mpamvu nzima ubona kuva n'ujya gukora uburaya cyangwa ujya kwiba ku mpamvu nzima uzajya umenye ngo naho uri muri teritwari y'umwami hanyuma amadayimoni mu Bushinwa azamenya ko wabimenye hanyuma uzabona rero ukuntu umwami akwereka ko naho uri niuhatega ateka ibyawo wayubise niyo mpamvu nababwiye ngo tuzarangiza twahindutse muri mindset nabo ku mpera y'isi ngo ubatware uzabavunaguza inkoni y'icyuma uzabamenagura nk'ikibumbano noneho mwabami mwe mugire ubwenge mwabacamanza mwe zabo mu isi mwemere kwiga mukorere Uwiteka mutinya munezerwe muhinda imishyitsi musome urya mwana kugira ngo atarakara mukarimbukira mu nzira kuko umujinya we ukongezwa vuba hahirwa abamuhungiraho bose
Amen. Imana ihabwe icyubahiro. Ona ushobora kumara imyaka n'imyaniko mu itorero utarahinduka. Uko ntago ijambo ry'Imana ryinjira muri wowe ngo riguhindure. Ibi byose ishanjema iza ari uko umuntu yintegre muri we ukuri ku ijambo ry'Imana. Amen. Rero ibintu byose byose mu byaremwe nibye kandi biramumvira. Nuko ngo resources ziri ilimite. Nta limit. Hariho umugabo umwe umukozi w'Imana muri Amerika yakoraga mariage nta bintu byinshi bari bafite. Hanyuma noneho nta biro yari afite, ndavuga biro ameza akorereho nk'umukozi w'Imana. Noneho ariko yaramaze kuintegramo mu kwizera kwe ubutumwa bw'ubwami. Avuga ati ariko se kwe n'umukozi w'Imana, ndi umwana w'ubwami, ndi umukozi w'ubwami bw'Imana, ndi umwana kandi nkikorera kuko ndi umwana w'ubwami, ibya data n'ibyanjye. None se jyewe abapagani bafite amabiro, kuko kigiye nabura biro najya gutegura inyigisho nkafata agasongabugari. Agasongabugari kahariye wabibise, wenda ni agatebe. Hanyuma noneho ajya kugenderera umuntu kumugenderera no kumusengera afite ikibazo. Hanyuma bagana ijambo ry'Imana aramusengera. Hanyuma agira ahaguruke rero uwo mugabo aravuga ati ariko Pasteur Kanaka ati se nta biro mwamukeneye ngo j'ai une table de bureau là-bas qui m'encombre. Ngo ari biro iri hariya ngo iratujena mu nzu, uvuga ngo iri ahantu iratujena ngo nago kandi ntabwo azi ko yarayikeneye. Agiye kurasanga ya ni biro ya ni table de bureau y'abakire. Hanyuma arayicyura neza, umugore arakanura ati si bibanye he, asinakubwiye ko ndi umwana w'ubwami. Amen. Rero ibitangaza nibyo abantu biruka inyuma, ariko yatubwiye ngo shaka mbere na mbere ubwami. Amen. No gukiranuka mu bitangaza, amavuta y'umwuka wera, impano z'umwuka wera, amafaranga, ibiki byose ngo ninyo inyongera. Aravuga ngo seek first the kingdom, cherche premièrement le royaume. Ariko ijambo turisubiremo, ntanamenye ko twabivumbuye. Imana ishimwe. Haleluya. Ahubwo mubanze mbere na mbere mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, nibwo ibyo byose muzabyongerwa. Amen. Mumvise harimo gushidikanya. Mumvise ko yavuze ngo ni kubya bamwe kuri bamwe. Mushake mbere na mbere ubwami bw'Imana ukiranuka kwayo, ibyo bindi byose muzabyongererwa. Uwo mugabo rero ntago birarangira, ntabonye biro ake. Noneho bari bafite ikibazo, ibaze hariya hari igihe y'ubukonje winter hiver, ntabwo bari bafite amazi ashyushye. We n'umugore we nubwo n'utwana mbere tuvuga ntibari bafite dushe irimo amazi ashyushye. Niki mu ijambo rimwe nta dushe bari bafite, ariko umwe muri hano bavuga muri Amerika. Nonese mu Amerika ni mu ijuru. Noneho ntabwo bari bafite amazi ashyushye kandi hariya haba ibihe by'ubukonje. None avuga ati yenda umwana w'ubwami. Abapagani birirwa barakaza Imana bari bivuguta amazi ashushye n'ibyo byose, no ndi umwana w'ubwami. Noneho kandi ari umurimo wa pastora
aragenda baraganira ijambo ry'Imana aho hantu barangije kwa kuni nyine hanyuma umugabo ati ngo nkwereke ikintu kimwe aramujyana amugeza ahantu ari inyuma hariho ntabwo ari shofu gusa ntabwo ari iyo gushyira amazi ni ensemble ya douche yose hanyuma aravuga ati rero twaraguze inuze dusanga rero ntikwiriye ntabwo iri adapte wabuzi umva wabuze umuntu yaba yikeneye mu itoro ryawe aravuga ati zana nige nyikeneye ati atahukana kite yose ya dushe umugore arakanura ati si ibintu bibaye none se tuba dufite ikibazo cyo kugamaza konje ati rero urabana b'ubwami data w'umujura abonye ko bikeneye ati uzamenye ko turabana b'ubwami n'ibindi byinshi imana yagiye umwigisha ariko umva ko mu nyuma utu tubazo nk'utwo tuvuyemo amen nawe abarwa mu bantu bakomeye no mu mikoro ariko imana ashazi ko anyura hose kugira ngo azigishe iby'ubwami yarabinyuzemo rero imana nishaka kuguha ikintu ibi byose byo ku isi nibyo ntuzamenya ni gute aza kugeza muri ibyo ariko afite inzira zose gusa wowe ubuilding wubake muri wowe yuko uri umwana w'ubwami nimba warakijijwe kandi nimba uri umwana w'ubwami amen ukwiye kumenya yuko ubwami bw'umwami wizeye ni ufite akarimbi territoire ye nifite akarimbi resources ze ni illimité nizifite aho ziga cyangwa ijambo rimwe ryiza inepuisable ubutunzi bwe ntibushobora gukama amen ariko se abakristu baza ko ariko bizera kuko ntago bakira ubutumwa bw'ubwami wabibise nanjye nshobora kuba ubuhamya bwanjye uretse bw'uwo mugabo ni byinshi mukwiye kumenya nababwiye ko imana nk'izo ya mike yampaye mariko 16:25 amen uri umuhamagaro hanyuma ikamba n'amagambo petero abajije yesu ngo tube twasize byose tugakurikira bizagenda gute ntawasize se na nyina n'abasaza bashiki be bakuru be n'umuntu be mama na nyina n'amasambu n'imitungo yose n'ibiki n'amazu atazabura kubishumbushwa inshuro mu ijuru mu gihe cya none n'ubugingo buhoraho mu gihe kiza ayo ni amagambo y'ukuri mvuge muti amen akwinjiremo aguhindure ntuzabona ibintu biri hanyuma ukabona ubirarikira no umenye n'iby'ubwami kandi nawe uri umwami niyo mpamvu ijambo ry'Imana ngo zimusira cyari kure ntabwo turumva neza ubutumwa bw'umwami iyo avuze ngo Pawulo avuga ngo byose ni ibyanyu ijambo turagarukaho nituva mu masengesho amen turagaruka ku magambo ya Pawulo iyo avuze iby'ubwami natwe Imana ishimwe dufate iminota 10 dusenga Imana iduhe guhinduka mu buryo ubutumwa bwiza bw'ubwami gubakwa muri twe uzumva rero ko mu bwami bw'Imana nta meskine ribaho nta bintu bya gitindi bibaho Imana ishimwe amen nababwiye ibyo tuziga mu bwami bw'Imana ariyo nibita kingdom values intangaciro z'ubwami nayo tuzazigaho amen hanyuma niho tuzajya rero kugera aho twiga ariko kizu etc ariko twabanje kuvuga dabor ubwami minota 10 wumvise ko umwana w'ubwami ariko aza kumwe ariko se ko naburaye kandi umwana w'ubwami ntabwo bihindura kuri umwana w'ubwami ntuzi igihe numva hantu banyamishije none se nahise ndeka kuba umwana w'ubwami naryabi muri ako katanda ariko ndi umwana w'ubwami umwami yavuze iki ngo nafite nawe agira
none se byamwambuye kuba umwami w'abami ibyo ni bisanzwe uvuga ngo uzaje umenya nabandi condition barimo hanyuma batabare ubakorero generosité mane shimwe cyane amen haleluya mita 10